Yes, ahangaha ndagarutse kukwereka umutungo mwiza uhagaze miliyoni 50 zitaganirwaho. Ni miliyoni 50, ni umutungo ugizwe n'amazu menshi ngiye kugutambagiza kugira ngo ubashe kuba waza gusura ndetse wafashe n'icyemezo. Ariko niba udafite miliyoni 50, niba uzazibona mu bihe biri imbere, nta mpamvu yo kwirirwa duta umwanya tukuzengurutsa kandi ntayo ufite. Shaka amafaranga uze gushaka imari amafaranga yabonetse. Yes, natangiye rero. Uyu mutungo uhera hano kuri bino bibati, ukagenda urabona ko ni ku muhanda. Hano hantu ni muri site, attention, hano hantu ni muri site ya Gisasa, aho ikibanza ubwacyo gishobora kugura hagati kuva kuri miliyoni 25 kuzamura. So uyu mutungo ugizwe n'imiryango myiza itatu y'ubucuruzi. Nk'uko ubibona, ni imiryango iri ku muhanda ku buryo iberewemo no gucuruza. Ngira ngo urayabona neza cyane, ndimo kukwereka ko ari amazu y'ubucuruzi. Hanyuma nanone reka nkwereke ubunini cyangwa se uburebure bw'ubu butaka, kubera yuko ubu buso nkujyanyemo harimo ibibanza bigera muri bibiri. Ni amazu yubatswe mu bibanza bigera muri bibiri, kubera ko hafite ubuso bwa metero kare zigera muri 560, metero kare 560. Urabona hari umuhanda uzamuka aya mazu cyangwa se iki kibanza, bitewe n'uko ukiguze ubyita, kuko hari uhagura agambiriye ikibanza, hari uhagura agambiriye amazu. Yes, iki kibanza cyangwa se aya mazu akoze ku mihanda ibiri. Urahabona umuhanda uzamuka, ni umuhanda wa site. Urabona kandi n'umuhanda utambika. Yes, twinjire mu gikari. Urabona ko mu gikari harimo ama annexe menshi. Iriya annexe yo haruguru y'inzugi z'umweru ifite ibyumba bibiri na salon. Iyo ngiyo ifite ibyumba bibiri na salon, ni ibintu byigaragaza. Tuzenguruke gato turebe aha n'ahagenewe ama douche na toilette. Hanyuma hepfo urahabona ya mazu y'ubucuruzi. Yes, tujye ku muzenguruko. Aha ndimo kuzenguruka imbere muri uru rupangu. Inzu nini irimo ni iyi ngiyi, nayo ifite ibyumba bine ndetse na salon. Ni inzu ziba zarubatswe mbere y'uko site iza. Yes, niyo mpamvu nakubwiye ngo ushobora kuhagura uhita ikibanza cyangwa se ukahagura nk'inzu, kubera ko izi nzu zinjiza amafaranga menshi ari hejuru y'300,000. Izi nzu zinjiza amafaranga ari hejuru y'300,000. Waguma kuzibana gutya ari inzu zikwinjiriza amafaranga, cyangwa se ukahagura uhita ikibanza, ugashyira hasi, ugakuramo ibi bikoresho bimwe na bimwe, ukahubaka mu buryo bugezweho bwa site. Nyandikira kuri iyo nimero ureba muri screen cyangwa se umpamagare kugira ngo uze turebe neza uyu mutungo, hanyuma ufate icyemezo cyo kuba wahagura kuri miliyoni 50 zitaganirwaho.